Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha kiza ni barwo bwa mbere ugeze kuri icano mbagezaho ibiganiro byo bakurukunda kugira ngo rusenyuke ngushimira cyane wowe tubana gatanu kuri gatanu kandi nizere ko nawe mushyashya uhageze tagenda utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro tubageza ku uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize ni gute wasaba imbabazi kazi kawuga cyangwa se umukunzi wawe wagiye mu byukuri akakugarukira kandi bitakuvunye cyane biragoye cyane iyo haje agatotsi mu rukundo rwanyu ukabona yuko mwembi ntago muri kumva ibintu kimwe umwe yafashe umwanzuro wo kuhitamo kwigendera kuko abona yuko hari ikintu cyamubangamiye cyane mu rukundo wowe rero wakoze iryo kosa cyangwa se utakurikije ibyo mugenzi wawe yagusabye kuri ubu ukaba wumva gutandukana nawe ntago bikoroheye kuko n'umuntu wakunze n'umuntu wifuza yuko mu by'ukuri aguhora mu buzima so ndaguhereza ibintu biragufasha cyane mu gutuma wegera uyu muntu ukongera ukamusaba urukundo kandi ukabona yuko biza gucamo hari ibintu rero ukwiye gukora kugira ngo wongere urepare umutima w'uyu muntu wongere umugarure buhoro buhoro kugira ngo yongere agukunde nk'uko byari bimeze mbere ikintu cya mbere ni uko ukwiye kumubwira icyateye kuba wamuca inyuma iki ni ikintu gikomeye cyane kuri wowe waba wiyumvira uvuga uti ni gute ndamwegera nkamuha ibisobanuro n'ubwo bwose yabibonye yarabimenye niyo mpamvu yivumbuye niyo mpamvu yagiye ariko kuri wowe ukaba uri kurwana n'umutima uti ndahera he musobanuro iki ni ikintu cyiza cyane ni intambwe nziza ya mbere ukwiye gukora kuko imufasha mu gutuma amenya impamvu ki yabiteye niba se iyo mpamvu ishobora kuba inamuturukaho ni kimwe mu bintu biratuma yisubiraho kandi agakemura icyo kintu uvuga urugero niba atakwisanzuragaho nk'uko ubyifuza cyangwa se niba atakwitagaho nk'uko ubyifuza ariko wowe wabibona ukicecekera ntugire icyo uvuga ahubwo ikikubangukiye ni uko washakisha hanze abantu bakuzanira icyo kintu utari kubona ni byiza yuko umwegera mu by'ukuri akamenya impamvu ki ishobora gutuma wakoze icyo kintu akakimenya kandi niba binashoboka niba hari icyo yanakosora akagikosora kugira ngo mubane iyi rero ni intambwe nziza ukwiye gutera umubwira impamvu ki yabiteye kandi nk'umubeshyi ikindi kintu ahangaha ni uko iyo umaje gutandukana n'umuntu ni ukumenya yuko hari ibikomere byinshi uwo muntu uba umuteye so abababaye cyane ni byiza yuko umuha umwanya mu by'ukuri kugira ngo abyakire akenshi usanga ugwa mu kosa bugacya mu gitondo utangira gusaba imbabazi mu by'ukuri ukongera ugasaba imbabazi ariko ntuhereze umwanya w'uwo muntu kugira ngo yakire ibyo bintu bishobora kuba byamubayeho iyo mpinduka uburyo abona yuko habaye ikintu cya separasiyo hagati yanyu akiyakira akamenya yuko mu by'ukuri nubwo wamubabaje ariko uwo mwanya ubaho yuko umuntu aca muri ibyo bibazo byo kurira ukabona yuko ababaye cyane biri pare mu bintu bigize urukundo ni byiza yuko umuhereza umwanya mu by'ukuri kugira ngo abyakire ntugumye guhatahata muri kano kanya cyangwa se umwegera ahubwo bigendeshe buhoro kugeza ubona yuko acururutseho gatoya ikindi ahangaha ntutange ibisobanuro ahubwo emera ikosa kandi ubisabire imbabazi ni kenshi yuko duhangana na cya kintu cyo mu mutima uvuga uti ntago nakwemerera ikosa ntago nakwemera yuko ambona yuko nanjye nakoze ibi n'ibi ahubwo ugatangira gushaka ibisobanuro byinshi cyane byo kugira ngo umwereke yuko mu by'ukuri utigeze ukora n'icyo kintu unamubeshya ukoresha hirya no hino kugira ngo umwemeze yuko icyo kintu ari kuvuga cyangwa se icyo kintu
yaba yanabonye mu byukuri atari wowe byaturutseho, peut-être ni message yaguye kuri telefone yawe utaza uturutse, cyangwa se ni umukobwa wakwiyenjejeho atangira kugushakishaho ubucuti utazi ibyo ari byo, cyangwa se umusore ugashaka impamvu zisobanura aho kugira ngo wemere yuko mu byukuri icyo kintu wagikoze kandi ugisabire imbabazi. Ubu ngubu rero niba udatanze ibisobanuro ushaka kugira ngo wigire umwere, ahubwo ukemera ikosa ugasaba imbabazi, ni ikintu kitagufasha cyane mu gutuma uyu muntu mu by'ukuri agaruka mu rukundo rwawe. Ikindi aha ngaha, sezera burundu kuri uwo muntu ushobora kuba waramuciyeho inyuma, muha ibimenyetso bifatika abibone. Iki ni ikintu kizatuma akwizera, kuko ubu ngubu ikintu urarwanaho cyane ni cyatuma yongera kugira icyizere kuri wowe. So uyu muntu mu by'ukuri numuva mu buzima ushaka kuba waramuciyeho inyuma, uyu muntu numwibagirwa, uyu muntu mu by'ukuri niba hari souvenir wari ufitanye nawe mu ibanga ukagenda ukabidiritinga buri kintu cyose, ukaba clear muri makeya, ndetse n'uwo muntu muri kumwe nawe ukamwereka uti dore ngibi ibimenyetso simusiga, niba ari sim card dore ndayiciye, niba ari amafoto ye nari mfite ahantu dore ngaya yose ndabidiritinze, kugira ngo yongere agire icyizere muri wowe. Icyo ni ikintu rero ni nka terapi uri kumuhereza, iratuma yomora bya bikomere byose wamuteye. Ikindi aha ngaha, hindura imyifatire yawe kugira ngo yige kwizera. Aha ngaha ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri azagenda areba umunsi ku wundi niba koko ibyo uvuze uraza kubishyira mu bikorwa. Reka abibone kano kanya, reka abone yuko imyifatire yawe yahindutse, reka abone yuko kamere yawe mu by'ukuri itarikiri ya yindi. Niba wari umuntu wataga nk'amajoro, cyangwa se uri umuntu mu by'ukuri wahoraga nko kuri telefone usa nkaho ushakisha hirya no hino, uri umuntu mu by'ukuri urabizi nawe iyo kamere waba uyiziho. So nabone yuko biri kugenda bihinduka umunsi ku wundi, utangiye kumuha umwanya wawe, utangiye kumuganiriza, utangiye kumwegera, ni ikintu kizamufasha cyane mu gutuma yemera yuko mu by'ukuri hari impinduka ikomeye cyane irimo iraba kuri wowe. Ikindi aha ngaha, gendera ku cyo yifuza. Iki ni ikintu nakubwira yuko nacyo cyatuma agaruka vuba na bwangu, kuko urugero niba ari umukobwa niba yakubwiye ati ntabwo nshaka yuko wongera kugendana n'uriya muntu, kuko niwe mbona yuko mu by'ukuri utwara muri ziriya nzira na ziriya nzira, niba uri umugabo cyangwa se umusore nawe ukamubwira uti umva kabisa kariya gakungu bariya bantu cyangwa se ibi bintu uri gukora, nibyo ndi kubona yuko mu by'ukuri birimo biratera ibibazo hagati yacu, kuko arabibona, yabibayemo, arabizi. Niba aguhaye konseye yemere, kuko mu by'ukuri nuko ashaka kugira ngo uve aho hantu ugaruke mu nzira nziza aho mwari muri imbere. Ikindi aha ngaha, niba ubona yuko mu by'ukuri bisa nk'aho bikunaniye, ari nk'akageso mu by'ukuri uhoraho umunsi ku wundi, nakugira inama yuko wakwegera abantu mu by'ukuri uzi neza yuko bafite reputation nziza, uzi neza yuko bafite inararibonye mu kuba bahugura abantu mu bantu bashakanye cyangwa se abantu bakundana. Nk'urugero nk'izi nama ndi kubahereza, unyandikiye ukambwira nk'ikibazo cyawe uko gihagaze mu by'ukuri, nagerageza nkaguhereza konseye zitandukanye, cyangwa se n'abandi bantu ushobora kuba unafite n'abantu bakurikirana batanga inama nko mu nsengero ku makuple. So nibyo bintu rero ntekereza yuko byagufasha mu gutuma umugarura mu rukundo, akongera akaba umukunzi wawe nk'uko byari bimeze mbere. Nizere yuko rero iyi video mu by'ukuri igufashije wowe wari ufite iminsi myinshi cyane uri mu gahinda wibaza uti nzagarura umukunzi
mukunzi wanjye gute nibi bintu ushobora kuba narakoze kandi bikatuma angendera kure. Hari indi banga rero wakoresha atari gukoresha izi tips zose nguhaye kandi nizera yuko ziraza kugenda neza. Niba ukunze iyi video wibuke uyihe thumbs up, ikindi usangize n'inshuti zawe kugira ngo waba afite ikibazo nk'icyo cyawe mu by'ukuri abone icyo yakora kandi agarure umukunzi we mu buzima bwe. Naho utarero Imana ibarinde kandi bakomeze cyane aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.